Ladies and gentlemen, this is Obolabye TV, aho dukora street quiz, ikiganiro dukora tubaza ibibazo bitandukanye abajeni, abasaza, urubyiruko, tubaza ibibazo bitandukanye bigize igihugu cyacu. Muri make, this is a street quiz, ukurikirana ku Obolabye TV, kanda subscribe, comment, like, share, ndetse n'ibindi bitandukanye, ukomeze kwisekera n'ibisubizo bisekeje na street quiz. This is Obolabye TV. Ambassade y'u Rwanda iherereye. Ambassade y'u Rwanda iherereye. Kacyiru. Yes, we. Kacyiru. Urabizi neza ko ari cyo? Ndumva ariho. Urabizi nta gihugu kitagira ambassade. Yego. Ambassade y'u Rwanda iherereye. Ku Gishushu. Ugize ngo ku Gishushu. Urabizi neza. Wari wagiye se ngo isuri. Ndacyayo. Ujya uhanyuruka yibona gute? Yego. Urabizi nta gihugu kitagira ambasade. Ambasade y'u Rwanda iherereye. Ntabwo mbizi. Ntabwo ubizi. Ambasade y'u Rwanda iherereye. Ambassade y'u Rwanda. Hey, y'all come look at this. Rwamagana. Uragikoze rishuwa? Ndisho. Urabizi ko nta gihugu ku isi kitagira ambasade. Ambasade y'u Rwanda iherereye. Ambasade y'u Rwanda. Ubwo yaba iri mu bindi bihugu kuko ntabwo yaba iri mu gihugu indani. Okay, niki gikoze neza kabisa. Good, good. You are a very bright student. Ambasade y'u Rwanda iherereye. Ambasade y'u Rwanda si ahantu abantu benshi. Ah, niba iherereye Arusha. No sir. Are you signing? Are you signing? Muri Tanzania kuko sena nako nago namenye neza none. Ko nago ndabona umenya byose. Urabizi nta gihugu kitagira ambasade. Ambasade y'u Rwanda iherereye. Ambasade y'u Rwanda. Mwese urwo urumva nta n'igihugu ariko kigira ambasade mu gihugu kimwe. Ibihugu byinshi. Aho nzige. Nzi n'igihugu cyo muri Amerika. Okay. Good, good. You are a very bright student. Amagambo abantu bose bazi honeymoon ni amagambo abiri y'icyongereza afatanye, buri jambo rimwe rifite icyo risobanura. Binkiriye mu kinyarwanda honeymoon. Honey icyo nzi ni uko ari ubuki, moon rero ni ukwezi. Ubwo byose bamwifatanye ubwo ni ukwezi kwa buki. Okay, hari ijambo twese tuzi jye byose nawe urarizi. Honeymoon. Honeymoon. Yego. Ikinyarwanda cya nyacyo iryo jambo rivuze ngo iki? Rivuze ngo iki? Honeymoon ni umunsi wa mbere ni umunsi abantu bashakanye bizihiza. Abantu bashakanye bizihiza honeymoon? Yego. N'abantu bakundana. Okay, mu magambo make nko kuvuga uti eggs ni iki? Honeymoon ni iki? Honeymoon ni umunsi w'abantu bashakanye. Honey bivuze iki? Honey bivuze subu. Ntabwo nyizi. Moon. Byose nabyo. Byose nabyo. Ujye ubyumva? Aha. Umva honeymoon ubivuze iki mu kinyarwanda? Urwo rurimi ruvuzemo narwo nzi icyo nzi cyo ni uko bavuga ko ari ukwezi kwa buki. Ni ibyo wabikoze rwose. Baba bari muri honeymoon ni ukwezi kwa buki. Yego. Wow. Honeymoon. Sibyo? Wumva mu kinyarwanda ugenekereje mu kinyarwanda ari nk'iki? Honeymoon? Honeymoon mu kinyarwanda numva ni nko gufata akanya mu akabakundanye
bakihugiraho ijambo se hani rivuze iki hani mukundo mukundo mon hani mon mon mone n'ukwezi n'ukwezi kwa buki nyine ubwo ufatanyije mukundwa n'ukwezi ubwo iki hani mon n'ubwo bifata hani mon ubifatanyije kwezi ko se wavuga kwezi ko mukuru iko wavuga kwezi ko mukuru kwezi kwa buki kwezi kwa buki bundi ngiye mfata nkari ari nko mu Kinyarwanda honeymoon honeymoon ni ijambo ry'icyongereza ugenerekeje mu Kinyarwanda rivuze iki je nuko nakubwiye ngo ubuze uyu mukenga uri uti ngo honeymoon mu Kinyarwanda hani muntu wabuti buki muntu buki muntu nyine ngo umuntu ryoshye yewe kubona akintu mubona mu mwewe eh niko bavuga nyine okay buki bw'umuntu ubuki w'umuntu nuko navuga hani muntu ibyo bintu byo bimenye kandi njye sinabimenye ntabwo nabisobanukije njye sinabimenye njye n'ibyo bikigi ibyo ni bya bikigihe ni bya basore ariko nange ngo kera ukwezi kwa buki mwana kugiraga etwara ari vubuki horaho da vubuki hora iyo umuntu yashingiye ubuki ibaho ibaho nanyize ngo kera ntabyabagaho byabagona n'ubu bibaho none se umugenzi wa kera ni nayo tugende abage n'ubu niyo bagenderaho urabizi ko umuntu agira ibice bigize umuntu urabizi muragira ibitsi cyakagira n'ingwe bintandukanyirize ibitsike ubona biba byegereye amaso koraho turi ibitsike give noneho ingoyi prita ibitsike ni ibi ingoyi nisi bitekereze neza itaba ubyishe oya ntabwo mbyishe uko ngo burutandatu iya dafa Dibora dutangira nkubaza ibibazo byanjye. Eh. Urabizi umuntu agira ibice bigize umubiri we. Wantandukanyiriza ibitsike n'ingoyi kabinyereka. Ibitsike ni ibi ingoyi nizi. Urabyizeye neza? Yeah. Ibi ni ibitsike ingoyi nizi. Sure. Yego. Kubaza urabizi ko umuntu agira ibice bitandukanye yego wantandukanyiriza ingoyi hamwe n'ibitsike ugakoraho kabinyereka yego ingoyi nizi ibitsike nibi urabyizeye neza yego okay good good you are a very bright student none umuntu agira ibitsike akagira n'ingoyi ingoyi zirehe ibitsike bigahere ingoyi ni bino ni sino ngizi za ku maso hasi ibitsike ni byo hejuru barabyizeye neza wow bya byose umubiri wawe urawuzi n'ibintu bikuriho byose urabizi yeah ingoyi n'ibitsike bintandukanyiriza ingoyi nizi ibitsike nibi ingoyi nizi ibitsike nibi ngi eh iki kindi kumva kiza okay wow ibitsike n'ingoyi babitandukanya gute iki ibitsike n'ingoyi bitikeza siri biratandukanye uko bitike biri hano hejuru ingoyi ziri hasi wow bitike bitike bisanga ingoyi zisanga hano ku maso ruguru ariko nyine bitike bitike bisanga nkanga nka kujisho tu hano ijyanye no kujisho okay urona mu muhanda hari ahantu abanyamaguru bambukira haba hari imirongo y'umweru ahantu bahita ngo iki bahita ngo iki nyine bahitana abanyamaguru bambukira ejoge ejoge oya hafite izina nyine ryaho izina ntabwo ndizi ntabwo urizi bahita zebra crossing zebra crossing niko bahita okay. Urabizi neza ko mu muhanda harimo ibimenyetso bitandukanye za feruje hari za rete za ki noneho hari ahantu
harumo imirongo y'umweru abanyamaguru bambukira ahantu bitanga iki ahita zebra crossing good you are a very bright student urabona mu muhanda dukunda kunyura mu muhanda yego umuntu hari ahantu hari intuza hari amabara y'imyera abanyamaguru bambukiramo abizi ko mu muhanda bimenyetso byinshi harimo za feruje harimo za arete harimo n'ibindi bitandukanye hari ahantu abanyamaguru bambukira ari ibara ry'umweru bahita ngo iki ni ukuvuga ngo hari umuntu yambukira umunyamaguru biba bivuze ngo umunyamaguru nta kosa barimo igihe cyose ahambukiye kuko aba ari mu buryo bwe bwo kwambuka n'amaguru niko bahita ugize ngo kora interuro ndende ndende mu buryo bugufi ibindi byo nako mbiziho nibyo narinze abanyamaguru bambukira harimo imirongo itambitse abanyamaguru bambukiramo iyo mirongo bayita ngo iki zebra lines cyangwa zebra walkers okay ikindi kibazo nahita nkubaza sibyo eh twihuze ubona ino mirongo abantu bambukiramo mu muhanda abanyamaguru bambukiramo ibiri mu mweru ndetse n'umutuku bayita ngo iki bayita ndiko bayita imirongo y'abagenzi bayita zebra crossing ya okay ubona mu muhanda aho abantu bambukanye umuhanda hari imirongo y'umweru abanyamaguru bambukamo bambukanye umuhanda iriya mirongo bayita ngo iki iriya mirongo niyobora abantu aho abanyamaguru n'imodoka aho zinyura ahantu bambukira hari imirongo y'umweru bahita ngo iki hari imirongo y'umweru ntabwo mbizi kabisa uri hari yaba ari imirongo y'umweru sinzi uko bayita ntereranye ukurikije ibimenyetso byo mu muhanda uzi nshatse ko yari ibintu byo mu muhanda kabisa ntabwo mbizi sinakubeshya bahita mbikubwire ubimbwiye wabufashije kuko wasanga atari nawe ukimbajije bahita zebra crossing zebra crossing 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 shayiwana kabisa mbwira byibuze nk'ibintu bitanu bikikije u Rwanda ibiti yego abantu ibiyaga n'imisozi okay urumva se utari kubikora byose nk'ibintu bitanu byibuze bikikije u Rwanda ibintu bitanu bikikije u Rwanda inyuma yarwo se cyangwa ku mpera hari ibihugu bidukikije hari ishyamba hari amazi sinzi n'imipaka buriya ibiri ku mpera z'igihugu ugasinzi n'ibiba nayo iradukikije hagira ugasasibye ra mbwira nk'ibintu bitanu bikikije u Rwanda ibihugu bitanu ibintu bitanu bikikije u Rwanda byerekeye ku bihugu se cyangwa mbo wowe urambwira ibikikije u Rwanda ibyo ari byo byose nta kibazo bitanu byibuze bitanu biri ku nkengero zarwo se cyangwa hagati ya bikikije igihugu hose nyine igihugu cyose icyo kibazo ntabwo nagishobora mwana ibintu bitanu bikikije u Rwanda kuko nta na kimwe kibazo ntabwo nagishobora gisaba gutekereza ntabwo ari ikintu cyo guhita usubiza twagiye mbwira ibintu bitanu byibuze bikikije u Rwanda ibitanu y'ibintu nakubwiye ko harimo ibiyaga igihugu ibihugu hakabamo imigezi n'amashyamba ndumva ari ibyo
Rwanda rukikijwe mbira ibintu bice byibuza bitanu bikikije u Rwanda. Imisozi, ibirunga, amashyamba, imigezi, n'imihanda. N'imihanda. Eh. Ah none mwezi ku Rwanda tugira ibintu bikikije u Rwanda byinshi cyane. Ngira nka bitanu byibuza bikikije u Rwanda. Haramashyamba hari biyaga hari nukera rugendo numva ari byo namenye nasobanukirwa bitanu bikikije u Rwanda wabuze nabanze amashyamba imisozi n'amazi wende ikindi ni kera shayana n'ibyo bitatu capati zisuzu yizi yego urazirya yego urana zikunda yego yego capati wumva uruhe rurimi ari uruhe rurimi capati kinyarwanda ubwo capati mu rurimi rw'icyongereza ni ngwiki mu rurimi rw'icyongereza ntago mbizi ntago mbizi yego ugerageza nta kibazo ndagerageza sibyo ntago mbizi Rosely ubwo se capati nyinshi wazita ngo iki capati nyinshi amacapati ubwo capati muri mirwi cyongereza ni ngwiki capati muri mirwi cyongereza asha n'abantu beshye nabyanze abyeze ane kitekereza ayi nacyo ntekerezaho gusanzwe ko bikorwa mu mafarini do me a favor please get out of here man shit okay chapati sa suzizi ndazizi brazil yego chapati bwa nuruhe rurimi bwa nuruhe rurimi chapati nururimi rw'ikinyarwanda ngire ngo niba nibeshye mu cyongereza bishyiramo se oya ntabwo babishyiramo chapati urayizi nuruhe rurimi capati uko navutse mu kinyarwanda numvaga ari nari icyari kinyarwanda gisanzwe gusa nyine capati ni mu kinyarwanda gutyo mu cyongereza bahita ngo iki mu cyongereza se ese aho nyine kinyumva haje mu ngo capati nyine aho cyangwa se yabaye capati ugize ngo capati nyine aho cyangwa se yabaye capati ayusanye tikungona naho yanditse ngo naho capati aho cyangwa ni capati bakoze se nyine capati cyangwa apana kuno mbivuze wenda mwerekeye nagaruka baba byanditse urabona twese turya capati capati suwizi cyane capati mu rurimi rw'icyongereza yitwa ngo iki capati bread okay ubundi se umva capati ari uruhe rurimi ari uruhe rurimi numva ari ururimi rw'abafaransa capati suzizi ndazizi capati ni uruhe rurimi buriya ko nize se bwo nabyo buri shobora kuba ari igiswahi jambo capati ni ururimi rw'abarabu niyo mbona ari nk'ururimi rw'abarabu igiswahili si n'ikinyarwanda wumva mu cyongereza capati bayita ngo iki capati wumva mu cyongereza bayita ngo iki mu cyongereza capati ntago mbizi ufasha abantu ijana itsinda rimwe rira ubagabanyiriza igiceri cy'ijana ufashe n'abandi igihumbi ubagabanyije inoti y'igihumbi ubwo ni irihe tsinda ririmo abantu bafashe amafaranga menshi yose arangana ubwo umwe yabafasha angahe
Umbe yabafashe zero n'ice bitanu. Urugize neza. Ufasha abantu igihumbi akensubiriramo neza ntacyo. Ufasha abantu igihumbi? Ubagabanyije inote y'igihumbi. Ufashe n'abantu ijana ubagabanyije igiceri cy'ijana. Ubwo itsinda wajyamo ririmo abantu bafashe amafaranga menshi n'iri. Ndumva amatsinda yose yaba angana. Kuko buri wese numva yaba ajyanye ubwo faranga rimwe. Aho uragikoze neza. Urabona ufasha abantu ijana ubagabanyije igiceri cy'ijana. Abantu ijana ubagabanyije igiceri cy'ijana? Ufashe n'abandi bantu igihumbi ubagabanyije inote y'igihumbi. Sibyo? Wewe wajya muri he tsinda ritwaye amafaranga menshi? Abantu igihumbi bagabanyije inote y'igihumbi. Abandi bantu ijana bagabanyije igiceri cy'ijana. Urumva wajya mu gihumbi. Kuko n'ubundi ahubwo mu giceri cy'ijana ubagabanyije igiceri cy'ijana ubwo umwe ashobora gutwara nk'ibiceri nka bitanu se atanu se yade. Ubundi abantu nk'ijana bagabanyije icyo giceri cy'ijana. Hari ikibazo cy'amafaranga rero njye nkunda kubaza abantu. Cyo abantu bose baragitsinda kubera ko abantu bakunda amafaranga. Ufashe itsinda ry'abantu ijana ubagabanyije igiceri cy'ijana. Ufashe n'irindi tsinda ry'abantu igihumbi ubagabanyije amafaranga igihumbi. Ubwo ni irihe tsinda ririmo abantu bitwaye amafaranga menshi? Wowe wajya he? Najya mu itsinda ritwaye igihumbi. Kubera iki? Kubera ko aribo batwaye menshi. Umwe yabatwaye ingahe? Umwe se? Ok, dushyize kubera ko ari ijana ubwo umwe yabatwaye nk'icumi cya cumi n'atanu. Uwo mu itsinda ry'igihumbi umwe yabatwaye ingahe? Uwo mu itsinda ry'igihumbi umwe yabatwaye ingahe? Icyo kibazo ndumva gikomeye. Mu mibare urabizi sibyo? Bafasha abantu itsinda ry'abantu ijana. Urumva? Bagabanya igiceri cy'ijana. Bafata n'irindi tsinda ry'abantu igihumbi. Bagabanya inote y'igihumbi. Ubwo ni irihe tsinda ririmo abantu bafashe amafaranga menshi? Ni itsinda ry'ijana. Umwe yabafasha angahe? Yafashe magana cyenda mirongo icyenda. Ni ukuvuga ngo ufashe igiceri cy'ijana ukigabanya abantu ijana. Fata n'inoti y'igihumbi ugabanya abantu igihumbi. Wajya muri itsinda ryafasha abantu amafaranga menshi kandi birangana. Birangana. Aho rwose uragikoze. Kwita ngo iki? Bayita Debora. Debora. Ukaba uri umubyinnyi? Yego. Kuri yawe bayita ngo iki? Ketuwayi. Ketiwani? Ketuwayi. Ketiwayi. Ok, muzi kubyina? Yego. Mwitwara neza? Ok, byiza cyane. Iyi ni Street Quiz ku Barabyo TV. Urumva ufashe nk'amanota angahe? Kuri angahe se ahubwo? Tuvuge ni ku ijana. Ku ijana wenda ntago navuga ngo nujuje, ariko mba numva nagerageje, wenda naba mfite nka mirongo itandatu. Samerisi kabisa umusaza. Sasa bro. Ukwita ngo iki? Anta Frank. Frank wakoze cyane ngo uri umukino. Uri mu kahe kademi? Ayisi Kigali Junior. Ayisi Kigali Junior? Ubona se uzatera imbere ukagera ahandi hantu? Cyane Imana ntibishaka tu. Ni ukuri ugomba kubigeraho. Sawa urakoze. Sawa. Harya bakwita ngo iki? Njye nitwa Sumira na Pierre. Sumira na Pierre? Yego. Sumira na Pierre urakoze. Iyi ni Street Quiz, ibibazo tubaza abantu ku muhanda byoroheje, kumva ko ntacyo bitwaye. Si utuntu tworoheje? Oya ntari. Buriya nk'uko wabikoze hari n'ibyo wishemo? Oya hari ibyo nishemo, nk'uko n'ubundi ujya mu ishuri ntubashe gukora note baguhaye zose ngo uzuzuze. Hari izo ukora, hari n'izo wica. Kera nakubajije rero imirongo iri mu muhanda aho abanyamaguru bambukira bahita zebra crossing. Ntago ndiga ibintu by'amategeko y'umuhanda. Icyo cyo cyancanga. Ni uko bahita rero bahita zebra crossing, ubwo n'ubutaha uzabimenya ko ari uko. Yego. Bahita ngo iki?
Zebra crossing. Samez. DMRS. DMRS. Murakoze. Ambassade y'u Rwanda iherereye. Ambassade y'u Rwanda iherereye. Kaki. Yes, we. Kaki. Urabizi neza ko ari cyo. Ndumva ariho. Ambassade y'u Rwanda iherereye. Ku Gishushu. Ugize ngwi. Ku Gishushu. Ha ha ha.